الله. Bisimilahi rahmani rahim. Umudawati ryahamye Iyamuremye Isa. Shimire Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro n'imigisha by'Imana bisakare kwa sozereje intumwa n'abahanuzi, nta wundi ni Muhammadi, Imana imuha amahoro n'imigisha. Bavandimwe rero, bantu mudukurikira mu gusenga Imana Imwe TV, uyu munsi nagira ngo tuze kuganira ku kintu bita igihe. Ahangaha igihe, Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala muri ngo: "Wal asri", ndahiye ku gihe, "innal insana lafi khusr", ko ikiremwa muntu kiri mu gihombo, "illa ladhina amanu", usibye bamwe bemeye, "wa amilu salihat", bagakora ibikorwa byiza, "watawasaw bil haqq", bakajyana inama z'ukuri, "watawasaw bis sabri", n'inama zo kwihangana. Nagira ngo mbaganirize iki gihe kivugwa ahangaha. Iyi aya ijya kumanuka, baravuze bati: "Noneho ibintu birahinduye, ibintu bihinduye isura." Ariko icyo nakubwira cyo, igihe, wal asri, vuze ngo Allah subhanahu wa ta'ala ari mu gihombo ba bandi bemeye bakanakora ibikorwa byiza. Igihe rero nicyo kiguha uko ugomba kwitwara, igihe nicyo kiguha uko ugomba kugenda, igihe nicyo kiguha uko ugomba kwitwara. Iyo igihe cyakubereye cyiza, urabyibuha, masha Allah. Iyo igihe cyakubereye kibi, urananuka. Iyo igihe cyakubereye cyiza, ubona amafaranga. Iyo igihe cyakubereye cyiza, buri kimwe cyose, ndakubwiza ukuri, kiba cyiza kuri wowe. Ariko uzabona bamwe mu bantu babona ibihe byakugereyeho, bagatangira bakagufata uko utari, bagatangira bakagufata uko utari. Iyo igihe cyakubereye cyiza, urara mu itaje. Iyo igihe cyakubereye cyiza, ubona akazi. Iyo igihe cyakubereye kibi, akazi ntakubona. Ariko byose uzihangana, ni kadara Allahu subhanahu wa ta'ala. Rero bavandimwe, ndagira ngo mu byo ugomba kumenya ko igihe icyo ari cyo cyose cyaje, ugomba watawaso bil haqq watawaso bil sabr, mugirane inama z'ukuri n'inama zo kwihangana. Umuntu afite akazi aradamaraye, undi nta kazi afite, bakubona nk'aho uri ikigwari. Ariko nawe mutegereza, igihe nikigera akazi azakabura. Igihe nikigera akazi kazarangira. Ndagira ngo mukomeze mudukurikirane, kandi dusaba ko mukomeza gukora share na subscribe. Amahoro y'Imana abane namwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.